Sara. Wowe ubwo bugoryi niwe ubikora byose. Sawa, nta kiraho. Komeze. Mukomeze mujye gushaka ikindi. Peaceful Team rero mutarengeje imyaka 10 yamaze kugishyiramo. Yamaze kugishyiramo mugaride ya kiriye rwose. Sawa, twatake. Atake. Ndabona yabazamuka yigisha abantu yigize watari. Oze, ubwo bugoryi gukora bizakugaruka. Umutoza yamaze gutsindwa ariko Peaceful Team arabwira umutoza wa Peace Player, arabwira umukinnyi we ati ibyo bintu ukora cyangwa se ibyo bintu bitari byiza, iyo myitwarire izakugaruka. Ariko nyine ni kwa kundi tubabwira ngo Peaceful Team ititiza abakinnyi, ititiza abatoza, ititiza abakunzi b'amakipe runaka. Ndababwira yuko hari n'igihe dutsinda ekipe abana bakaza muri ekipe yacu. Peaceful Team rero nicyo murumva nk'uyu mutoza amagambo abavuga ni pressure nyine y'igitego abatsinzwe, ntabwo bamurenganya. Ni abatoza babiri murababona, ariko nyine Peace Player amaze kukirya. Peaceful Team kimwe, Peace Player ubusa. Iyo ni Peaceful Team yambaye ubururu, bambaye umukara ni Peace Player. Bamaze kugitandikwa nyine. Peaceful Team kimwe, Peace Player ubusa.